nkina hagati ngeze ngombwa ngakina n'imbere nyine kuri 11 kuri 11. Bivuze ngo n'ubu uracyari usebye ko amasomo bijyanye no kuri nicyo ushaka kugeraho mu ishuri byatumye usa naho ugabanya mu gakeya. Yego. Okay. Courage kabisa. Ubu wiga mu wa kangahe? Humura ihorere, humura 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 humura, Yesu wawe arakuzi, azi ingorane n'ibikubabaza, irengagiza amafuti ujya ugira, usabwa kwizera uwo mwami ukwitaho, nuguhura n'ibikurusha bikinege, ufite umutabazi. Njyewe ubumuga mfite naravukanye, ubumuga bw'ingingo, ariko iyo ndi mu kibuga ndi umuririmbyi, ndaririmba rwose. Yumva ko niba ifite uririmba iri hejwi? Ririmba tenari. Israel umbonye icyo namubwira ko nyine mukunda. Yego. Nkunda n'uburyo aririmba ndetse ngakunda n'indirimbo ze. Yego. Mbese nyine byaba ngombwa navuga ngo ahubwo nzanamusura niba ngombwa. Yes, bakunzi ba Irika TV Rwanda, reka mbashimire kandi mbahe ikaze. Nshimiye buri muntu wese wamaze kanda subscribe kuri Irika TV Rwanda. Nshimiye buri muntu wese ukomeza kubana natwe akaduha ibitekerezo. Muri aka kanya rero nkuko bisanzwe ntabwo ndi njyenyine, murabona ko dufite umutumirwa, dufite umuntu turi kumwe twicaranye nawe aka kanya. Ni umusore ukiri mutoya mu myaka mito cyane, ariko ufite ibintu byinshi agiye kudusangiza kandi akatuganiriza. Naguha ikaze ukatwibwira. Murakoze cyane. Amazina ni Anatole Niyigena. Muri aka karere ka Nyabihu, Umurenge wa Bigogwe. Murakoze. Yes, arakoze ati yitwa Niyigena Anatole. Muri aka karere ka Nyabihu mu Murenge wa Bigogwe. Ni umusore wishimiye kuba twaganira nawe kuko tumuzi. Navuga ngo twamubonye kera, ariko uyu munsi wa none bibaye ngombwa ko tuganira nawe. Reka tugire byinshi tuganira. Yes, Anatole, reka nongere nkubwire ngo ikaze nanone. Hanyuma bakunze Irika TV Rwanda, we mushyashya ukigera hano utarakanda subscribe, reka ngusabe ubonereho umwanya ukande subscribe kugira ngo ubashe kubana natwe mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye, ujye uhuza natwe ndetse duhe ibitekerezo. Ndabizi neza ko muzanyurwa n'ibiganiro dukora documentaire, dukora amakuru ya siporo, dukora ibindi biganiro byo mu buzima busanzwe n'ibindi byinshi biryoheye amatwi ndetse n'amaso. Hanyuma reka Anatole tujye ku ngingo nyamukuru yatuzanye. Mu by'ukuri hari amakuru dufite y'uko uri umwana ufite impano zigiye zitandukanye, by'umwihariko ukina umupira w'amaguru. Ese bimeze bite? Wadusangiza muri make umupira w'amaguru uracyawukina? Ufite impano mu buryo bugaragara nk'uko abantu benshi bagiye babihamya cyangwa banabivuga. Ubundi muri aka kanya Anatole akora iki, cyangwa niyihe impano yimvamo afite cyane? Murakoze. Umupira w'amaguru nawukinnye kuva kera nkiri muto, mu myaka 10 y'amavuko natangiye kujya nkina umupira. Abantu benshi bakaja bambona, nyamara bakambwira yuko bambonamo impano yo gukina umupira w'amaguru. Yego. Nagiye mbikomeza, nubwo wenda ntajya nkina buri munsi bitewe nuko mu minsi isanzwe mba nagiye ku ishuri. Yego. Akanya ngerageje kubona gerageza kuwukina, mbese nyine ubuzima bugakomeza. Njyewe wenda ku bakurikiye Irika TV Rwanda bashobora kuba hari batarigeze babona ukina, cyangwa bakaba batazi mu by'ukuri impano ufite, ariko njyewe ndi umwe mu bagize amahirwe yo kukubona ukiri umwana mutoya wakinaga umupira kandi mu buryo bugaragara. Ese uravuze ngo ukiri umwana muto mu myaka 10, aka kanya ufite imyaka ingahe?
Turi kuganira na Anatole ufite imyaka ingahe? Aka kanya mfite imyaka 16. Ndi gusatira imyaka 17. Yego. Yego. Okay, urakoze cyane Anatole. Nakubona gutera agapira ubizi ufite n'umuvuduko mwinshi. Ubu ngubu ugereranije n'icyo gihe ubibona ute? Ubundi ubona ukina ku ruhe rugero? Wariyongereye umuvuduko cyangwa bimeze bite ubundi ubu ngubu? Ubu ngubu navuga ngo byariyongereye. Yariyongereye. Yego. Akenshi nkunze kukubona ukinana n'abandi bana, wowe biragaragara ko ufite ubumuga, ariko ukinana n'abandi bana navuga ngo badafite ubumuga, bafite ingingo zuzuye. Ubihuza ute no kuba wakina nabo? Ntibikubangamira? Sebo ntibakubangamira? Bigenda bite? Duhe ishusho y'uko biba bimeze mu kibuga nyirizina, unatubwira uko wiyumva nuko wumvana na bagenzi bawe muba muri kumwe mu kibuga. Yego, nanone murakoze. Njyewe ubumuga mfite naravukanye. Ubumuga bw'ingingo, ariko iyo ndi mu kibuga bagenzi banjye nta kibazo bajya babigiraho, nanjye ubwanjye nta kibazo mbigiraho. Iyo turimo dukina bagenzi banjye tugerageza nyine gusabana, ntabwo bajya bampeza ngo ufite ubumuga ntidukina nawe, ahubwo iyo ngeze mu kibuga cy'umupira w'amaguru umva nshaka gukina, ndabegera tugakina nyine bisanzwe tugasabana, mbese nyine nta kibazo kijya kihaba. Okay. Hari utudemi waba warigeze kwinjiramo cyangwa se ishuri ryigisha umupira w'amaguru? Yego. Nitoje igihe navuga ngo kitari gito nanone kandi kitari kinini cyane. Ubwo nitoje kwa mukademi ka Nkurunziza. Yego. Twari kumwe mu kiganiro cy'ubushize, abakunzi ba TV Rwanda bazize kukireba. Ishuri ryitwa Bigogwe Football Academy. Yego. Niho nitozaga. Usibye ko nyine naje gusa n'uretse kuja ndajayo kubera ko nitozaga nyine niga mu mashuri abanza, ariko aho ngere mu mashuri yisumbuye nasanye n'uretse kuja ndaje kwitoza, kubera yuko icyo gihe najagayo najanaga na mukuru wanjye, noneho abaza kumwohereza ku ishuri. Ubwo nyine nanjye nsanuwe kujayo, ariko ubusanzwe nyine njya ku kibuga nkakina umupira bisanzwe, nkina na bagenzi banjye, mbese nyine tugakomeza nyine ubuzima bugakomeza bakagenda. Okay. Hanyuma se uvuze ko wagiye muri iryo shuri rya Bigogwe Football Academy, Nkurunziza twari kumwe mu kiganiro cy'ubushize abereye umutoza. Ni iki cyatumye ubisubika cyangwa ubihagarika? Icyatumye bisubika nibyo maze kuvuga. Kubera ko nyine najaga njyayo ndi muri primary. Kubera ko muri primary nyine urabyumva, ese navuga ngo ntago masomo abagoye cyane ku buryo ushobora kubura umwanya wo gutembera nyine ngo ugere mu kibuga. Ariko aho ngere mu mashuri yisumbuye nsanye n'ubihagaritse. Ntabwo nabihagaritse, ariko mbese nyine igihe mbonye umwanya gerageza kujayo ngakina n'abandi, ubundi nyine tugakomeza tukajya. Bivuze ngo n'ubu uracyariyo, usibye ko amasomo bijyanye n'icyo ushaka kugeraho mu ishuri byatumye usa naho ugabanya mu gakeya. Yego. Okay. Courage kabisa. Ubu wiga mu wa kangahe? Ubu niga mu wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Okay. Courage. Uritegura gukora turankome? Yego. Courage kabisa. Hanyuma se hari competition cyangwa amarushanwa, imikino y'amarushanwa wigeze ujyamo atari imikino wenda mu myitozo cyangwa imikino ya gishuti, hari amarushanwa wigeze ukina? Keretse wenda mu gihe twajya gukinira ikigo. Gukinira ikigo waragikiniye? Yego. Wiga primaire? N'ubu
ku kihe gice? Uri umwataka, uri umuzamu, uri umudefanseri, uri umukinnyi wo hagati? Nkina hagati. Igihe byabaye ngombwa ngakina n'imbere nyine kuri 11. Kuri 11. Ushaka kuba uri umuhanga kabisa. Buriya abakinnyi bo hagati cyangwa abakinnyi bo mu mpande mu gice cyataka ubusanzwe tuzi ko ari abakinnyi baba bihuta kandi bakina mu buryo bugaragarira buri wese ko ari abakinnyi baba bashoboye. Muri 11 b'ishuri cyangwa b'ikigo ubanzamo? Yego mbanzamo. Wow, courage kabisa. Hanyuma hari zimwe mu mbogamizi ushobora kuba uhura nazo cyangwa wigeze uhura nazo, ni izihe mu bijyanye n'imikinire yawe? Imbogamizi sibye no mu mupira w'amaguru, yego, no mu buzima busanzwe imbogamizi zo ntago navuga ngo zabura. Yego. Imbogamizi nigeze guhura nazo cyangwa se mpura nazo mu mupira w'amaguru, rimwe na rimwe usanga nyine ibikoresho, yego, birimo kugorana, yego, none wagera ahandi hantu nyine wenda hatari nko mu gace k'iwanyu, basanga nyine abana bagenzi baba bari nko ese navuga ngo kugukandamiza cyangwa se kugutoteza bitewe n'uko umeze. Yego. Rero ibyo nanjye nagiye mpura nabyo, usibye ko buno nyine byatangiye kugenda bigabanuka. Ubu ibikoresho navuga ngo ntago bibuze cyane, nubwo nyine wenda bisa n'ibigorana, navuga ngo ibikoresho byo birahari, kandi nanone ubu ntago nagera ahantu ngo bankandamize cyangwa se bamfate nabi. Yego. Ubu ngubu bigenda biza? Yego. Okay, ndumva ari sawa cyane. Ndakubona ku kajezi kiza k'ikipe ya Real Madrid k'umweru. Ese waba ufana Real Madrid cyangwa ni umwambaro usanzwe nk'iyindi kumwe twiyambarira? Real Madrid ndayifana nubwo atari cyane. Yego. Ubundi amakipe yo hanze ntago nkunze nyine gukurikirana match zo hanze cyane, ariko Real Madrid nayifanye igihe kigera mu myaka 2. Nabwo ni mukuru wanjye wayinkundishije. Mukuru wa fana Real Madrid? Yego. Okay. Hanyuma mu Rwanda se ufaniye ekipe? Mu Rwanda mfana kipe y'ingabo z'igihugu, APR FC. Yego. Ndabona wambaye imyeru n'imikara. Ushobora ko hari abakinnyi se uzi muri APR FC? Ndabazimo bakeya. Nabangahe? Nzimo nubwo ntagenda mbavuga wenda uyu akina kuri kangahe, ariko wowe tubwira uzi gusa apana ibyo kuvanga akina kuri kangahe. Yego, nzimo Nigina Clement. Yego. Nkamenyamo ba Jibril Watara. Yego, Watara. Yego, nkamenyamo ba Ruboneka Jean Bosco. Yego. Nkamenyamo ba Ishimwe Pierre. Naza kumenyamo Kagege. Yego. N'abandi ntagenda nibuka. Ushobora kuza kuntuburira kubera ko nge imikino yo mu Rwanda kenshi ntago mba abakinnyi mba mbazi cyane, ariko nanjye buvuze hafi ya bose ndabazi. Nge nta kipe mfana mu Rwanda, mfana Amavubi. Okay, hanyuma se birashoboka ko ufite indi mpano mu buzima busanzwe itari yo gukina umupira gusa? Ubundi busanzwe ufite impano, izindi mpano waba wiyumvamo cyangwa ufite nizihe? Mu zindi mpano nta zindi mpano wenda mfite, sibye wenda ko ubundi impano ntago umuntu avuga, nubwo nyine bagenda bakubwira ati ufite impano iyi, ariko akenshi ntago umuntu agenda, nubwo nyine agenda avuga ati wenda nzabika icyasi nshoboye gukora iki, ariko nje navuga ko nta zindi mpano zirenze.
nta makuru ko ufite izindi mpano. Hari amakuru mfite kuri umuji ukomeye sinzi impamvu udashaka kubigarukaho. Iyo nayo ni impano cyane kariya karasisi k'abadivantiste buriya ni impano ikomeye cyane ahubwo ntubona ko atari benshi bagakora cyangwa n'abagakora ntabwo ari benshi bagashobora. Yego rwose chef guide niba iyo nayo ari impano navuga ngo ndayifite. Urayifite ahubwo uzatwigishe kuko mfite amakuru kuri umuchef guide barabeshya cyangwa ni ukuri? Ntago ndaho umuchef guide. Kuba umuchef guide mpera ku myaka 18 yo gukura. Yes. Ndacyari umupasifanda. Yego. Ariko igihe nikigera nanjye nzaba chef guide. Harya ubundi kugira ngo ugere ku rwego uriho dutangire muri make utubwire ngo bigenda gutya step by step. Muri icyo cyiciro. Nuvuga ngo uri umujiya. Yego. Hari kuba umupasifanda, kuba umuchef guide, kuba niki bihera hehe nyine ubundi niki kibanza? Habanza iki gutyo ugende inzego ko zikurikirana? Habanza icyiciro cy'abana batoya bitwa aventurier. Yego. Hagakurikiraho pasifanda. Yego. Hakaza ambassador. Hagakurikiraho JN. Agasoza master guide. Master guide. Yego. Ariyo chef guide. Yego. Ndabizi neza ko ufite impano nk'iyo ngiyo, courage kabisa. Uri umuririmbyi se? Ntabwo wigeze uririmba muri korali? Ndi umuririmbyi. Ndaririmba rwose. Ntiyumva ko niba uyifite uririmba iri hejwi? Ririmba tenari. Tenari. Birashoboka se ko hari indirimbo waturirimbaho akantu gato kugira ngo twemeze nyine ko yo mu gitabo se cyangwa ya korali? Ya korali ntacyo. Humura, humura, humura ihorere. Humura, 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 Yesu wawe arakuzi, azi ingorane n'ibikubabaza. Irengagiza amafuti ujya ugira, usabwa kwizera uwo mwami ukwitaho, guhura n'ibikurusha bikinege. Ufite umutabazi kandi yakwitayeho, wowe humura biba ku mugambi we. Wow, ntiwumva ufite ijwi ryiza, ufite impano nyinshi ahubwo ushobora kuba utazi ko nawe ufite. Ahubwo se sinzi impamvu nta muntu urakubwira ko uzi kuririmba. Ngewe biri mu bintu mbonye nonaha. Bajya bimbwira bakeya. Yego. Nubwo wenda ese nyine hari aho mperutse kujya biba ngombwa ko ndirimba. Navuye bari kumbwira ngo nzi kuririmba ariko ndabwira nti ntabyo nzi mu rukumveshyera. Mbese nyine babwira gutyo. Ahubwo wowe mu bigaragara ushobora kuba utazi ko ufite impano nyinshi, harimo nyinshi cyane ahubwo utazi, kuko numvise ijwi ryawe numva rwose ni iby'umuntu nyine usanzwe aririmba kandi ushoboye. Ahubwo courage uzabyitondere neza, ubishyiremo imbaraga n'umwete. Yego. Ubishyiremo imbaraga n'umwete kubera ko iyo mpano urayifite kandi uzi kuririmba neza cyane. Iyi ndirimbo nanjye ndayikunda, mperutse kuyireba kuri YouTube. Abakunzi ba Erika TV Rwanda, indirimbo yitwa Humura, harya ni ya korali Abagenzi. Mushaka mwajyaho mukayireba, nabo reka mbamamarize, ni korali nkunda cyane. Hanyuma tugarutse ku bijyanye na football, ni iki kintu ubona kidakorwa yakabaye gikorwa ku bijyanye nuvuga ngo urabona hari abantu benshi bafite impano ariko bakaba bafite ubumuga. Ribanda kuri icyo gice kuko turi kuganira nawe ariko bimeze. Ni iki ubona nk'abashinzwe imikino cyangwa se imyidagaduro bakabaye bakora badakora kuri urwo ruhande? Ikintu mbona cyakorwa ni uko habaho, wenda navuga ngo habaho kujya basura abana mu ngo zabo bafite
icyo kibazo cyo kugira ubumuga. Yego. Kuko usanga akenshi harimo abana bitinya. Umwana akitinya akavuga ati njye sinajya gukina n'abandi, sinava mu rugo. Hari bamwe batajya no ku ishuri. Yego. Kubera icyo kibazo nyine cyo kwitinya. Yego. Rero mu byo nasaba harimo kujya wenda abo bana bakurikiranwa bagasurwa wenda n'inzego zibishinzwe, bagakurikiranwa nabo bakazanwa mu bandi, kuko nabo ari abana nk'abandi nyine bakabatinyura. Yego. Yes, bagashakamo n'impano. Erega hari imikino myinshi y'abafite ubumuga, kimwe n'ingi urabona football harimo ku rwego mpuzamahanga muri Jeux Olympiques, imikino ibamo kandi usanga abantu benshi bagira nyine abantu benshi bafite babana n'iki kibazo bagera kure kandi nabo bakishima bakidagadura. Mu by'ukuri rero nanjye nabashishikariza nk'abantu babishinzwe kwita kuri uyu mugabo Anatole. Nkubwije ukuri ni umwe mu bantu nanjye niboneye baba bakina umupira kandi babizi, usibye ko namuherukaga akiri muto ariko na n'isaha ndabizi ko ntaho byagiye. Murumva ko afite n'impano yo kuririmba, mushobora no kumushyigikira nk'uko ba Niyo Bosco uyu munsi wa none aha bari ni ibyamamare mu muziki nyarwanda, kandi n'uyu nguyu n'afite impano nyinshi zigiye zitandukanye. Nasaba rero rwose nsabira n'abandi bafite ikibazo nk'icyo ngicyo. Hanyuma twikomereza Anatole, ninde muntu mu bijyanye na football ufatiraho urugero ukavuga ati uyu muntu nanjye rwose ndamukunda, akora ibintu nanjye nishimira, ndamutse mbaye nkawe byanshimisha? Hari abakinnyi nzi bakina muri EPR. Yego. Mbona bazi umupira, mvuga nti nanjye rwose bikunze cyangwa se bishobotse nanjye namwigana. Yego. Umukinnyi bita Clement Niyigena, akina muri APR. Yego. Akina neza. Yego. Numva nanjye mbese nagera ikirenge muke. Wagera ikirenge muke? Yego. Ndi mukinnyi bamwita Watara. Yego. Yari umwataka mwiza, akina neza. Nawe mbese numva rwose ntamwigana, ntacyo byantwara kumwigana. Yes. Reka twisabire abayobozi b'ikipe ya APR bumve ko hano hari umwana ukunda abakinnyi cyangwa abataka bayo, bashaka wifuza kuba nkaho. Niba hari icyo bamubwira, ni n'umufana ukomeye w'ikipe ya APR FC, bazamwegere rwose. Ngiye ndasaba bagukorera ubuvugizi, nanjye ndabukoze hano. Abantu bazareba iki kiganiro reka mbatume muzamfashe rwose mugeze ubu butumwa. Okay. Hanyuma Anatole nibyo bakwita mu rugo? Anatole bakunda kurinyakura ku ishuri. Yego. Mu rugo banyita Niyigena bisanzwe. Niyigena. Nta gazina kagatazira na se wise ko umukinnyi runaka. Oya. Naryo. Okay. Ndumva ari sawa cyane kabisa. Hanyuma navuga ngo tuganiriye byinshi ariko n'ubundi ntibirangiye. Hari ibyanga byakunda, hari ikintu wakwifuza kubwira yaba umutoza wawe, yaba hari ikibazo nari nakubajije. Ese ababyeyi bawe ni iki kintu wumva bagushyigikiramo cyane? Ufite ababyeyi bombi? Yego. Uri imfura mu rugo cyangwa? Ntabwo ntimbura. Wawe tubwiye ko ufite mukuru wawe ndabyutse. Hanyuma ndetse utari n'umwe. Utari n'umwe? Okay. Courage kabisa. Baragushyigikira muri byose. Ni iki wumva bagushyigikiramo cyane bakakubwira ngo iki twumva wayikora? Njyewe iyo mvuye mu rugo nkavuga nti ngewe ndagukina umupira, ntabwo wajya bigiraho ikibazo. Ariko ikintu navuga ngo banshyigikiraho cyane ni ishuri. Banshyigikira gukunda nyine, bashishikariza gukunda ishuri, kuko ishuri nyine ni ryiza, namwe murabizi. Yego. Barambwira ngo ishuri ni ryo rya mbere. Yego. Uzarikurikize n'ibindi byose, mbese nyine icyo uzagendamo cyane ni ugukurikirana ishuri, ibindi byose bikaza bikurikiraho. Yego rwose. Ishuri ni ingenzi. Hanyuma se mu ishuri ubona bigenda ntari? Mu ishuri biragenda, nta kibazo kihaba. Uratsinda? Yego, nubwo nyine ntatsinda ku rugero ruri hejuru cyane
ariko ndatsinda. Yego. Birumvikana, courage kabisa. Hanyuma ni iki kintu ushobora kuba wumva wakwibwirira undi ubufasha wasabira abafite, wigeze kubivugaho ariko nanone nakwifuza ko wongera gusa nk'ubivuga ukabishimangira. Hari abafite ubumuga nabo kandi nabo bafite impano nyinshi zigiye zitandukanye. Gira icyo usaba inzego zibishinzwe, ubabwire uti rwose ngewe ndifuza ko byagenda gutya na gutya na gutya. Igitekerezo cyawe. Ndagaruka kuri cya kintu navuze. Nabasaba kugira ngo baje wenda badukurikirana cyangwa se badusure, nubwo yego ntago bagera wenda urugo ku rundi, yego, ariko bafite kugira nko mu gace runaka, yego, wenda tuvuge urugero mu Bigogwe, ikibuga cy'umupira bashobora kuhagera wenda baza ati wenda mbese nyine abana abahatuye wenda bafite icyo kibazo cyo kugira ubumuga, nyine bakagenda badusura, byana ngombwa natwe wenda bakaturangira n'utwo tudemi dushinzwe abantu bafite ubumuga. Yes. Okay, urakoze cyane kabisa. Hanyuma birashoboka ko wenda hari ijambo tugaruke ku muziki nyarwanda. Hari abahanzi ufana mu Rwanda? Abahanzi? Abahanzi barahari. Yego. Wenda nubwo ndi umudivantiste umunsi wa karindwi, yego, ariko ku rundi ruhande mfana Israel Mbonyi. Yego, ndamufana cyane kuko ni umuhanzi mwiza uzi kuririmba neza. Yego. Afite n'indirimbo nziza zirimo ubutumwa zijyanye n'igihe. Yego. Mu baririmba indirimbo z'isi, hari umuhanzi nkunda bita ni Meddy. Yego. Meddy rwose nawe ndamufana. Ngaho ugira icyo ubwira Israel Mbonyi, ugire n'icyo ubwira Meddy. Irakoze. Israel Mbonyi icyo namubwira ko nyine mukunda. Yego. Nkunda n'uburyo aririmba ndetse ngakunda n'indirimbo ze. Yego. Mbese nyine byaba ngombwa navuga ngo ahubwo nzanamusura niba ngombwa. Uzamusura? Yego. Israel Mbonyi. Yego. Israel Mbonyi rwose iki kiganiro mu Cyongereza mumubwire ko Nigena arashaka umusura, ariko mbere yuko tugenda tubwire ku isaha ngo ni saa ngapi turebe niba twasoza ikiganiro. Isaha ni 12:00 zibura iminota 7. Okay, saa 12:00 zibura iminota 7. Hanyuma Israel Mbonyi, reka tugusabe rwose, Nigena agusabye ko bibaye ngombwa yazagusura, kandi abizi neza ko uri umukristo, uri umuntu w'Imana, kandi uvuge gutyo, nubwo nawe ari umudivantiste, ati ndagukunda kabisa Israel Mbonyi, nifuza kuzahura nawe hanyuma nkakubwira uburyo ngukunda. Ndabizi neza ko Israel Mbonyi nawe nuramuko ubibonye ibi ngibi uzamenye ko uyu mwana agukunda, hanyuma umufashe kugera ku nzozi ze afite aka kanya. Nigena, aka kanya ni iki kintu dusoza, ni iki kintu ushobora kubwira abakunzi ba Irika TV Rwanda n'abantu muri rusange barebye iki kiganiro bakagikunda ndetse nawe bakagukunda? Icyo nababwira abakurikiye iki kiganiro, nk'uko twaze tubigarukaho twibanze ku bantu bafite ubumuga. Yego. Abo bantu bafite ubumuga nanjye barabona ko mbufite. Yego. Kandi ndiga bigakunda. Yego rwose. Njya gukina umupira bigakunda. Yego. Navuga ko abo bana bagenzi banjye bafite ubumuga, navuga ko niga bigakunda, ajya gukina umupira hamwe n'abandi bigakunda. Yego. Mbese abakurikiye ikiganiro nababwira ko ibintu byose mbese iyo wabigizemo ubushake birashoboka. Yego. Nababwira ngo ntibagire ubwo bushake, ibindi byose bizashoboka, cyane ko dufite n'igihugu cyiza kitwitaho. Yego rwose kitwitaho cyane, ntacyo ubuyobozi bwa Perezida Paul Kagame ntacyo nabushinja. Yes. Aho ari nawe Imana navuga ngo imuhe umugisha, kuko atuyoboye neza cyane. Wow. Congratulations kasi, uvuze neza cyane. Hanyuma navuga ngo bakunzi ba Irika TV Rwanda, murumva ko Nigena mu by'ukuri ni umusore ukiri muto w'imyaka 16, ariko
ufite ijambo ryiza kandi rikomeye rishobora no gutanga ubutumwa hirya no hino mu gihugu. Reka nshimire buri umwe wese wabanye natwe, tukaba tugeze magingo ya tukiri kumwe. Byaba byiza ushyizemo comment tukatubwira ko wumva ibitekerezo bya Nigena ari cyo wabivugaho, ukatubwira ko wumva nyine nawe watanga icyawe, hanyuma tukazabana ubutaha. Reka mbabwire ngo Uwiteka abampere umugisha uzira umusozo. Iyi ni Irika TV Rwanda, wibuke gukanda subscribe wowe mushyashya nawe wabikoze, Imana ikumpere umugisha. Ciao ciao.